Umurage ukwiye. Umvira ijambo, mwana wanjye, iri ni ryo jambo ukeneye none, iyi niyo mpamba y'ibihe byose. Tuzi utege amatwi ngo uhanure, ndabizi ushaka kubaho neza, ukabaho none, ukabaho n'ejo. Mwana wanjye, nyumva nkubwire. Dore ahazaza njye ndahareba, hari ibigwari by'uburyo bwose, hakeneye intwari y'Umunyarwanda ngo u Rwanda rweme rutekanye, rukomeze intambwe kugeza iteka. Nkuraze u Rwanda. Mpagaze ahahise n'ahazaza, ndabona byinshi by'igihe cyawe. Reka nkoreshe iyi mvugo wumva, njye mpanure nk'umuhanuzi. Uramenye utumva ibyo ntakubwiye, kuko uba honda atari iwacu. Mpagaze ahandi mvuga ibi ngibi, ndeba imyaka ibinyagihumbi. Si uguhinda, ni uguhanga, si uguhangana nk'abatanya. Ndi mu nganzo ya Kinyarwanda, ndi mu rukundo rw'Ubunyarwanda, ndi mu bibereye Abanyarwanda, ndi inshuti y'u Rwanda, ndi inshuti y'ukuri, cyo ntega yombi. Mwana wanjye, dore ndashaje, singishoboye, niko bigenze, sinkigenda byo urabireba, sinkireba ngo mbone iyo njya. N'ejo wenda nzaba ntumva cyangwa nzaba nageze ahandi, ariko uzibuke uturirimbo n'aya magambo njye nakubwiye. Mwana wanjye, nyumva nkubwire. Mu myaka myinshi yatambutse, u Rwanda wumva rwari rwiza, rwari u Rwanda rw'Abanyarwanda, rwari rukomeye ku muco warwo. Nyuma rwageze habi cyane, ikuzimu naho ntirwahatinya, rukenera abantu ngo rujye ibuntu, rukenera intwari z'Abanyarwanda. Ubwo nibwo Imana ikunda u Rwanda, imwe yahanze uru rwa Gasabo, yabaye nk'iduha ako gahenge ngo dusubize amaso inyuma turebe, ngo tubone dukomeze urugendo. Ubu rero ni rwo rugendo, nubwo ubona asiganwa n'iminsi, ariko wowe uracyarugenda, ari nayo mpamvu nkuraze none. Nkuraze u Rwanda rumwe rutuje, nkuraze u Rwanda rumwe ruturwa, nkuraze u Rwanda rufite abantu, ruraba u Rwanda rutuje iteka. Nkuraze u Rwanda rumwe rugendwa, hahandi uza wisanga, usanga abawe banagusanga, ruraba u Rwanda rukunda abarwo. Kabe mu bawe ukunda u Rwanda, kabe mu bawe ukunda abandi, maze utaramane n'abakumva. Nkuraze u Rwanda ruzira urwango, kabeho neza muri urwo Rwanda, kabe muri urwo utavangura, guca iruhande ucure imigambi, ngo ukore ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Uramenye ya mateka yarwo, uyarinde cyane abayatokoza, azaba isoko ngari gukwiye, azaba isoko y'ubudatana n'urufatiro dufashe twese. Urabe mu Rwanda nta macenga, nta gucenga no gucabiranya, hato udatenguha abagutunze, ukabura imbehe ukamira isazi. Kabe mu Rwanda nk'Umunyarwanda, nta gutakaza umuto wese, nta gusuzugura umusaza, nta gukwena n'umukazana. Kagira icyerekezo cy'u Rwanda, kagira ubwoko bw'Ubunyarwanda, urakaba intwari mw'uru Rwanda. Ntugakururuke ngo usodoke, ahubwo uzaba umunyamurava, ugira umwete uzira ubugwari, ubwo nibwo uzaba umugabo ukwiye. Uzaharanire kuba intwari, uzakomere ku bumwe bwacu, uzanakunde uyu muco wacu, maze ukoreshe ukuri gukwiye. Uzirinda abasenya uyu murage ukwiye, uzirinda abasenya uyu murage ukwiye, uzirinda abasenya. Ubwo nibwo urwacu ruzasusuruka, ubwo nibwo abarwo bazarukomeza, rukaba rwiza, rwiza cyane, rukaba urwiza ruhamya intego. Ese uranyumva? Uramenya utazasamira ibyo ubonye, ugafata ibyawe n'iby'abandi ngo niko n'abandi babigenje, ukajya mu bibi ugakotsora. Uramenye icyiza iteka uzagikunde, amatwi yawe azumva icyiza, ibibi iwanyu ntibigakunde, hato utatakaza n'ubumuntu, ukaba ikintu, ukaba ikigwari, ubwo ukaba icyago muri rubanda. Umuto w'iwanyu azabe mukuru, agire ubuhanga ndetse aminuze, ariko yubakiye ku bwenge, afite uburere n'imico myiza. Uzaba umukozi udakururuka, ukora neza aho gukorakora, uzaba umukuru udakururana, uzaba umwunzi mu Banyarwanda, uzaba umwanzi w'ikibi cyose. Uzajye hose kure na hafi, haba i Rwanda no mu mahanga, uzabe mwiza, umwe wo mu beza, uzaba umuntu muri rubanda. Kagira u Rwanda rufite Imana, kagira inama muri rubanda, kagira Imana mu Banyarwanda, kagira Imana iguha amahirwe, maze uru Rwanda rugira Imana. Uyu murage ukwiye.